Ariko shaka icyo uzahora uri imbwa, ngo bagushyizeho inda, uzajya wemeza ishwima, iz'imbeba, iz'imparage n'iz'inguge n'iz'abantu zemera. Iyo mbwa yaje gusetsa hano ku isi niyahe? Uyishiburize, ubwe ko ntandamuteye n'abana azabyara azajya kubata mu Kivu. Umva nyakubwira, muri ino minsi hari akana ateye inda, ndakiyakanda agashibuza gasanga shenyina, niba rero bararana aba ari we asanga, kandi gutega n'ubundi gutera undi mwana inda. Ubwo rero nawe nadasanga nyina cyangwa se cyangwa ingurube zibaho bararana, ibyo ngibyo njye ntabwo bindeba. Iyo bakuzaho naby'abana muri ino minsi, umuntu arikeneye, ari kwagusura ngo adasonza, we ntabwo ubizi naby'abana. Sawa man. Ageze ahangaha ryahise. Sha naje mu mwanya man, ntari. Gute se, urava urajya he? Kujya ino hirya mwana. Se we ko ubwo ndi kumva herekana inyumvirizo, we bakwitane? Njye nitwa John Bosco Kabira mwana.